aho yabwirije ubutumwa hose ntabwo yashoboraga kugenda ataririmbye twaramukunze cyane yari umupasiteri mwiza uzi kubwiririza ubutumwa mu kuririmba impamvu mvuga yuko Kanezio nzabona impadasanzwe ni umupasiteri wayoboye amatorero menshi yayoboye itorero rya Ntura ni hano muri Rusizi yayoboye itorero rya Bigutu ni muri Nyamasheke nanakubwira yuko ahangaha muri Bigutu aho muri Bigutu yayoboye ariho umukirisitu wa mbere wuzura umwuka wera yabanje kuba genda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire ibihe byiza nshuti bakunze urugendo online tv ndabasuhuje cyane aho muherereye abantu bari mu bice bitandukanye urugendo rwacu buri munsi ndababwira ngo ntabwo ruba ruhagaze ruba rukomeje uyu munsi duherekeje umubyeyi wacu umukozi w'Imana umaze iminsi yitabye Imana Levira Pasteur Nzabonimpa Canisius yitabye Imana ku itariki 26 z'uku kwezi aho yari yagiye mu ivugabutumwa i Rubavu uyu munsi rero nibwo agiye gushyingurwa ku itariki 31 n'imwe z'ukwezi kwa mbere aho abantu batandukanye mu murimo w'Imana mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane mu itorero rya ADPR n'andi matorero agiye atandukanye hari abahanzi hari abapasiteri bagiye batandukanye hari abakozi b'Imana bavuga butumwa batandukanye bavuye mu bice bitandukanye byose by'u Rwanda baje guherekeza nyakwigendera aha duherereye rero Rusizi ku bitaro bya Gihundwe aha tugiye gufata umurambo wa nyakwigendera ugiye gusezerwaho mu rusengero ndetse niwe mu rugo bimaze gushyingurwa irimbi rya Gihundwe rya ADPR uyu munsi rero natwe turahabereye umuhango turawukurikira dukomeza kwihanganisha abantu bose babanyana n'umusaza mu ivugabutumwa bakoranye umurimo w'Imana abo inyigisho ze zagiye zikora ku mutima zigiye zitandukanye bose turabihanganisha abana be inshuti n'abavandimwe bose turabihanganisha uyu munsi rero natwe turahari kugira ngo tubakurikiranire igikorwa ariko nanone dukomeza kwihanganisha abantu bose urugendo online tv turahabaye
urakoze cyane nitwa Muragwa Bugabo Gracien nkaba ndi umukirisitu wa paruwasi ya Gihundwe yego naba narageze aha ngaha ahagana mu 1983 nkaba ntuye hano igihundwe nabaye hano igihundwe nk'umuyobozi ushinzwe iterambere muri paruwasi ya Gihundwe umusaza rero wacu Kanezio nzabona impa n'umubyeyi twibukiraho ibintu byinshi cyane ahari sinzi wenda domaine wifuza kumbazamo kuko tumuziho ibintu byinshi wabikubwira bwakwira bugakena nashaka kujya ngo ubanze utubwire Kanezio yari muntu ki ku bantu bataramusobanukiwe ariko kubeshi baramuziho bamuziho byinshi bitandukanye najya ngo tutsangize imwe kuri ibyo ngibyo hanyuma turaza no kuganira ku bijyanye n'amateka iyobokamana mwuno mwuga cyangwa se mwino paruwasi ya Gihundwe Kanezio nzabona impa n'umubyeyi wakunze kubana n'abakirisitu yego no mubyeyi wakunze kubana n'abakirisitu cyane cyane mwivuga butumwa ibivuga butumwa rishingiye ku kugaruka kwa Kristo tumwibuka cyane ku mbuga nkoranyambaga aho yagiye atanga icyigisho kijyanye no kugaruka kwa Kristo tukamwibuka cyane ku mbuga nkoranyambaga aho yagiye atanga ibyigisho bijyanye n'urupfu rwa Yesu Kristo ndetse no kuzuka kwe kuko uyu mupasiteri yari umupasiteri wakundaga kugira amatsiko menshi nanakubwira yuko ayo matsiko yigeze atuma ahaguruka ubwe ajya i Yerusalemu mu Isiraheli kugira ngo ajye kwirebera ibijyanye n'urupfu rwa Yesu Kristo amateka ya Yesu Kristo kugira ngo atazajya yigisha ibintu atabayeho atabonye abantu bakajya bagira ngo ni ibinyoma ari kuvuga we rwose yaragiye yigerera no kumva Yesu Kristo kugira ngo ajye aza kubwiriza abakirisitu ibintu yihagarariyeho yego none twese turahanga turi mu gahinda niki watubwira wenda mu mirimo yagiye muranga akirano mwise Kanezio nzabona impa ni umupasiteri udasanzwe aba ariko mvuga impamvu mvuga yuko Kanezio nzabona impa adasanzwe ni umupasiteri wayoboye amatorero menshi yayoboye itorero rya Ntura ni hano muri Rusizi yayoboye itorero rya Bigutu ni muri Nyamasheke nanakubwira yuko ahangaha muri Bigutu aho muri Bigutu yayoboye ariho umukirisitu wa mbere wuzura umwuka wera yabanje kuba ahangaha rero akihagera yakunze guhita ko afata icyo gicumbi cy'umwuka wera kugira ngo abariyo nk'intego agenderaho mu ivugabutumwa ryiwe yakundaga yuko abakirisitu ari kwigisha buzura umwuka wera icyo kintu twakimubonyeho hanyuma sinaho gusa yaje kuyobora iri toro rya Gihundwe iringiri turimo naryo yarayoboye kandi yariyoboye mpari namukunze cyane ko yakundaga gufasha abakirisitu cyane cyane mu ivugabutumwa rijyanye n'ubuvuna kuvuna abakirisitu bashyashya yakundaga kwigisha cyane cyane abantu kugira ngo bave mu byaha twagiye dukorana ivugabutumwa muri mu mpande zitandukanye z'uyu mujyi wa Kamembe cyane cyane ahantu tuzi ko haba abantu batari bamenya Yesu Kristo aho twagendaga tukajya gusura indaya zikora umurimo w'uburaya tubizi yuko ari indaya mbo aho twagendaga tugasura abantu banywa urumogi tubizi yuko banywa urumogi akababwiriza ubutumwa bakihana bagahindukira bakaba abakozi b'Imana yego none turi muhango wo kumuherekeza niki abasigiye nk'abakristo yayoboye igihe kirekire reka mbanze mvuge ngo adusigiye agahinda yego ariko adusigiye n'ibyishimo yego adusigiye ibyishimo kubera yuko imbuto nyinshi z'abakirisitu yabwirije ni imirimo iyo mirimo igiye imuherekeje adusigiye ibintu byinshi adusigiye cyane cyane igikorwa gikomeye cyo kubwiririza mu kuririmba twaramubonye cyane ari umusore kuko njye nari umwana ariko mureba yari umusore ukunda kubwiriza ubutumwa mu ndirimbo
akaba umusore ukunda gucuranga uwo murimo rero yagiye akora mu bihe bitandukanye wo kubwiririza ubutumwa mu ndirimbo niwe watumye abakirisitu b'igihundwe n'uyu munsi ikintu kijyanye n'ubwiriza butumwa ry'indirimbo turishikamishijeho umwete kandi urabizi nka korali Betaniya yagiye akorana nayo umurimo munini mugari muri iki gihugu aho yazengurutse iki gihugu ari kumwe na korali Betaniya aho yabwirije ubutumwa hose ntabwo yashoboraga kugenda ataririmbye twaramukunze cyane yari umupasiteri mwiza uzi kubwiririza ubutumwa mu kuririmba yego urakoze cyane kutubwira bimwe mu byabasigiye dore ko tumaze kumva ko yari umuririmbyi ndetse yakundaga no gutera inkunga amakorali agiye atandukanye kugira ngo abashe kuvuga ubutumwa bwiza mu magambo wenda make tutabatindiye cyane mwatubwira kuri background yivuga ubutumwa hano muri paruwasi ya Gihundwe abantu benshi bakomeje kuvuga ko itorero rya ADP ryatangiye hano muri Rusizi sinzi niba ishobora kuba ryatangiye hano muri Gihundwe nkuko babivuga abandi bakavuga ngo abakristo ba mbere babatijwe muri Gihundwe mbese koko nibyo wadusobanura kuri iyo background ibwiriza butumwa hano muri Gihundwe reka tuvuge yuko ubundi Gihundwe ariyo Eglise Mère nyina w'amatorero yose yo mu Rwanda ibyo rero bifite icyo bivuze kandi kinini cyane bivuze yuko n'umukirisitu wa mbere bivuze yuko n'umukirisitu wa mbere wabatijwe muri ADPR yabatirijwe hano igihundwe uwo mukirisitu no mu pasteri nawe witabye imana watashye witwa Sagatwa Ludovico iwe ni hano imbere yanjye aho duhagaze kuva uwo mukirisitu wa mbere Ludovico Sagatwa abatijwe umurimo w'imana wagiye waguka uraguka wagukira zantura uraguka ugera za butambamo uraguka ugera za nyamasheke uraguka urakomeza za gisenyi na kibuye uraguka ugera za kigali umurimo w'imana uraguka ugera mu mutara ugera ahantu hose ubu nta hantu na hamwe wagera mu Rwanda ngo uhabure umukirisitu w'umupantekote bishatse kuvuga rero yuko uru rusengero rwa Gihundwe iri torero rya Gihundwe niyo niryo torero nyina w'amatorero yose yo mu Rwanda yego urakoze cyane mukozi w'Imana reka tugushimire ku bw'umwanya uhaye Mars TV ndetse n'urugendo online TV Imana igumugisha kandi mukomeze kwihangana twifatanyije namwe mukababara murakoze cyane namwe mukomeze kwihangana kandi mwakoze kuza kwifatanya natwe no kudufata mu mugongo kuri iki gikorwa cyo guherekeza umubyeyi wacu nzabona impaka nezio Imana ibahe umugisha murakoze cyane Genda samuratsinze icyangu kundi urumuntu umugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire